ahubwo se slay queen ni iki kwera ko kasuku wenda muvuga slay queen ni iki ahubwo muzambwire kasuku bazabanza sobanure slay queen ko ibyo yavuze ngo slay queen runaka je muri video yini hambwiranye arijerekana ahubwo muzambwire ansobanure slay queen not meaning as slay queen ni iyi uvuze ngo ifate gukano uvuze ngo ifatiye kugakano eh kasuka ahubwo agomba nsobanure slay queen umufashe ndamutse mufashe sinshi namukorera kwambwe ngo nyajerekana n'ubwo arananyaza